ariko nyuma yuko yabanje kukureka muri episode ya kabiri niho twari turi kugaragaza uburyo Imana yicecekera. Hari n'igihe ikureka uburyo ushobora no kukureka nabo bana bakaburara umunsi umwe. Ise yapfuye kandi barakwigishije barakubwira ngo Imana ngo ni se w'imfubyi ikaba umugabo w'abapfakazi. None wa mugabo w'abapfakazi bakubwiye ntunamubonye umunsi wa mbere n'uwa kabiri wenda biranze, ariko kwa guceceka kw'Imana twabonye ngo ibikuretse akanya gato, ariko tubona ko nubwo yabigiye akanya gato igihe kiragera ikongera ikagaruka. Kuba inyangamugayo ni ugufata icyemezo ukemera no gupfa wakizira ariko ugapfa ukiri inyangamugayo. Zaburi nshya. Reka tubasuhuze inshuti bakunzi, tubashimire ko mwagaragaje ko muhagararanye natwe mu murimo w'Imana turi gukora muri iki gihe. Mbanezererwa Imana cyane iyo mbatekereje, ndetse shima Imana ko iduciriye inzira kugira ngo twese tube twaganira ku byanditswe byera, ariko kandi tunabibutsa ko ni byiza cyane kudukurikira. Rero turagushimiye cyane mwe mwakomeje kudukurikira muri iki gitabo cya Yobu, ko twagiye tuvuga ibintu byinshi bitandukanye, tuvuga uruhare rw'Imana mu bitubaho, ndetse tunavuga tutese iyo Imana yabuze mu kigeragezo twayitekereza nk'idahari. Twagiye tuvuga ibintu byinshi, ariko uyu munsi tugiye kwibanda cyane ku ijambo rivuga kuba inyangamugayo mu kigeragezo. Kuba inyangamugayo mu kigeragezo ni ibintu bigora abantu benshi, ni ibintu bivuna ku bantu bamwe, ariko kandi hari n'abantu benshi babishobora bakagumiza kuba inyangamugayo. Rero ndagira ngo mbere yuko wenda tuza gukomeza gusaba umushyitsi dufite hano kugira ngo nawe twongere tumwakire. Mumaze kumumenyera, ni inshuti yanyu, ni inshuti y'Irembo Ryera TV, ndetse ni n'inshuti ya Zaburi Nshya ku bantu badukurikira banyuze kuri Zaburi Nshya. Aho hose ni mu rugo, muri isanga ni iwanyu, kandi intego twese dufite niyo kwamamaza ubutumwa bwiza kugira ngo bugere kure ndetse na hafi ahashoboka, kugira ngo umuntu wese azabone umwami Imana, kuko icyo ni Imana yaturemeye. Reka rero tumwakire, mwongere mwumve ijwi rye, hanyuma uyu munsi turaza kuba turi kuri episode ya 3. Karibu. Murakoze cyane, Imana nibaho umugisha. Reka rero tubasuhuze mwese inshuti zacu mudukurikiye. Ni Evangeliste Misaga Fredy, tumaze kumenyerana. Nishimiye n'ubundi kongera kubana namwe muri uyu mwanya kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana. Muri iki kiganiro turusheho kurebera hamwe ese koko iki gitabo cya Yobu, uyu mugabo Yobu, niki twamwigiraho, niki yadusigira gusobanukirwa iby'amateka ye. Ese twebwe mu gihe cyacu hari abantu baba bameze nka Yobu se? Ese niba bahari bakwiye guhagarara gute se, tugendeye no ku rugero rwiza twakura kuri Yobu? Ibyo byose rero nibyo turimo kugenda turebera hamwe, twifashijwemo n'Imana ndetse n'umwuka wera w'Imana. Reka tubahe karibu kugira ngo mukomeze mudukurikirane. Imana nibaho umugisha. Murakoze cyane kutwibwira no guha ikaze abantu bagiye kudukurikira bari mu bihugu bitandukanye. Nkuko mubizi ni Cyprien Hakizimana Evangeliste muri kumwe. Rero ndagira ngo mbere yuko twinjira mu kiganiro nyirizina, uyu munsi tugiye kuvuga kuba inyangamugayo mu kigeragezo. Kuba icyo twakwita Abanyarwanda bakunda kuvuga ngo ni ubupfura. Abantu bashobora kubyita kwishi bitewe n'umuco w'ahantu, ariko ibyo rero turabyita ubunyangamugayo mu kigeragezo umuntu ahura nacyo, cyaba icyo mu ngo, cyaba icyo mu kazi, cyaba icyawe ku buzima bwawe. Ese wabaye inyangamugayo cyangwa uri inyangamugayo muri icyo kigeragezo uri munyuramo? Mbere yuko rero tukubwira byinshi, ndagira ngo dusenge, tukwingingira Imana. Mana, ndagushimira, ngushimiye kugira neza kwawe. Muririmbyi yaravuze ngo ugira neza bugacya bukira. Haleluya. Ndasenze cyane kugira ngo umuntu wese ugiye kudukurikira ku Irembo Ryera TV, impumeko yawe imusanga aho ari bubari, yaba yicaye cyangwa ari magenda. Ikiganza cyawe kimukoreho, niba ari indwara y'ikire, niba ari ikigeragezo cye gihagarare.
mu izina rya Yesu umwuka wera amuhishurira ibanga rikomeye n'irembo rikomeye ryo gusohokeramo iki kigerageza amazemo iminsi. Ndagushimiye ko uyu munsi duhawe umugisha nawe wo kuba tugiye gutangaza irihumure ryo gukomeza utari ukomeye. Urakoze, izina ryawe rihabwe icyubahiro mu izina rya Yesu, amen. Turagira ngo rero n'ubundi dutangira ariko dusoma Bibiliya. Dusoma Bibiliya kugira ngo tubone uburyo tugendera ku ijambo ry'Imana. Turasoma igitabo cya Yobu igice cya 27, turahera ku murongo wa 5 tugeze ku wa 6, hanyuma tuganire. Haranditse hati: ntibikabeho yuko nabemerera ngo muvuze ibitunganye, kugeza ubwo nzapfa sinzikuraho kuba inyangamugayo. Gukiranuka kwanjye ndagukomeje, ntabwo nzakurekura. Ntabwo umutima wanjye uzagira icyo ushinza nkiriho. Amen. Bene data, tugiye kuba tuganira, tugiye kuvuga ku bunyangamugayo, kuri aya magambo Yobu yavuze. Umutima wanjye ntuzigera ugira icyo ushinza nkiriho. Umva icyemezo umugabo afata kandi akagihagararaho. Reka twakire umukozi w'Imana adutangirire. Mu by'ukuri Misago, kuba inyangamugayo birashoboka mu kigeragezo? Ese bishoboka bite? Ese umuntu yahuye n'inzara, cyangwa yirukanwe n'umugabo, cyangwa umugabo yamutaye akamutana abana, abadukurikiye hano badukurikiye bari mu ngeri zitandukanye. Fiance yakubenze akakubenga ubukwe bugiye kuba ejo bundi, wakwihangana ntugire icyo uvuga kuri we? Ese ubu waba mu kigerageza ku buryo umugabo nagutana abana uzavuga uti nta kosa yankoreye, ukicecekera ukamenya kwiyumanganya nka Yobu? Ese byashoboka bite? Ndagira ngo rero mukozi w'Imana udukomerezaho. Naho hantu abantu benshi bajya bagwa bibaza ngo mbese birashoboka? Niba bishoboka bikorwa bite? Murakoze cyane. Ijambo kuba inyangamugayo, kuba inyangamugayo ni kimwe, ariko noneho yo hiyongereyeho kuba inyangamugayo mu kigeragezo. Haba hajeho ikindi gikomeye cyane. Ubusanzwe dufite abantu b'inyangamugayo mu buzima busanzwe bwa buri munsi. Kuvuga baturiye mugabo ni inyangamugayo bitewe nuko aba muri societe, uburyo abana n'abantu. Nta muntu yambura, umukoreye aramuhemba akamwishyura, nta mwambura. Umugurije arongera akamwishyura amafaranga nk'uko yamugurije. Bakavuga bati uriya muntu ni inyangamugayo, niyo umukoreye araguhemba, banagendeye no ku bandi baba baragiye babambura. Izo ni inyangamugayo abantu bagenda batoranya bitewe nuko babona zibayeho, zitwararika mu buzima bwa buri munsi mu bibazo runaka. Ariko noneho uyu munsi muri iki kiganiro, muri iri somo, turi kureba kuba inyangamugayo mu kigeragezo, niba bishoboka. Ibyo maze kuvuga birashoboka cyane. Umuntu ashobora kuba inyangamugayo, umuntu ashobora no kuvuga ubunyangamugayo wanabuvukana, ukaba uri umuntu w'imfura rwose, ariko uteye utaranamenye n'Imana. Bituvuga ngo umuntu yarakijijwe. Hari n'abantu hano hanze rwose batanakijijwe n'ibyo by'iyobokamana, batabiba muri kure, ukabona muri societe azi kubana n'abantu rwose, bavuga ati runaka ni inyangamugayo. Ariko reka tugaruke kuba inyangamugayo mu kigeragezo.
iri jambo ryitwa ikigeragezo, dutangira iki gitabo cya Yobu, niturivuga muhite mwumva ishuri. Ubundi ikigeragezo kingana n'ishuri. Ishuri riko nabwo ririmo amasomo adasetsa umuntu, adashimishije. Ntabwo ari amasomo yo kugusetsa. Hari naho twageze turavuga duti ni ishuri Imana ikwinjizamo, yaguha n'abazakwigisha bakaguheka mu ngobyi y'imisumari n'amahwa n'ibiki byose, nta kintu na kimwe kizima kiba kirimo, aba ari amasomo asharira gusa. Noneho kuba inyangamugayo muri ibyo bintu, muri ubwo buzima, umuntu arapfakaye, asigaranye abana, umugabo n'uwari ubatunze, abaye mu bupfakazi imyaka 15. Hari abagabo bamukeneye ngo bagaburire abana be, ariko bamwifuzaho ibindi, akavuga uti hoya nge naramaramaje. Abadukurikiye ku Irembo Ryera TV no kuri Zaburi Nshya bashobora kwibaza bati se koko hari n'udukurikiye byaramunaniye, akavuga uti nge singe kubabeshya, simbabeshye, nge byarananiye rwose, byarananiye. Akaba ari kubaza uti nimumbwize ukuri, nabyitwaramo gute, nabigenza gute? Ariko kuba inyangamugayo bigendana no gufata icyemezo cyitwa kumaramaza. Iyo haje ijambo ryitwa kumaramaza, ntabwo risiganwa n'ijambo ryo kuvuga ngo nzemera no gupfa mfe. Hari aho Yobu yageze aravuga ngo mu gice cya 13 yaravuze ngo niyo napfa, niyo Imana yanyica, nzapfa nkiyiringiye ngewe, niyo yanyica ikampotora. Hano mu gice cya 2 umurongo w'9, umudamu yaramuganirije anamubwira uti ariko urabizi, mbese n'ubura cyakomeje gukiranuka kwawe, ihakana Imana wipfire. Igisubizo yamusubije yaramubwiye ngo, ariko aramusubiza ati uvuze nk'umwe mu bagore b'abapfapfa, mbese ye twahabwa ibyiza mu kuboko kw'Imana tukanga guhabwa ibibi? Muri ibyo byose nta cyaha Yobu yacumurishije akanwa ke. Aha baracyari kumutangira ubuhamya ko yabyitwayemo neza cyane. Kuba inyangamugayo ni ugufata icyemezo, ukemera no kuba wapfa, ariko ugapfura inyangamugayo. Buriya iki twita gupfa, hari abantu badapfa. Burya umuntu ashobora kuva muri sosiyete ariko izina rye ntirivemo, kubera ukuntu yarabayeho, yabanaga n'abantu, izina ntiripfe, bakajya bavuga bati runaka yari intwari. Kuba inyangamugayo ni ugufata icyemezo ukavuga ngo niyo nanapfa, nzapfa nkiyiringiye, nzapfa nkiri inyangamugayo, nzasiga amateka meza. Kuba inyangamugayo bigendana no kwizera Imana, ukumva ko iri mu ijuru ifite ubushobozi bwo kukubeshaho n'iyo imfatiro zaba zisenyutse. Hari ahantu nasomye ijambo rirambwira ngo imfatiro zisenyutse umukiranutsi yakora iki? Ubundi hari ibihe umuntu ageramo mu kigeragezo bikangana no gusenyuka kw'imfatiro. Ari naho twabisomyeho baravuga ngo yaranduye, ibyiringiro byanjye yarabiranduye. Urugero rumwe, umugabo witwa Yosefu. Yosefu buriya no yabaye inyangamugayo mu kigeragezo. Nyirabuja yamugoteye mu cyumba, nta wundi muntu uhari. Hari abadukurikiranye bajya bahura n'akazi meze nk'izo ngizo, kandi mu by'ukuri umuntu yagukoreshaga, niho wari ucungiye, no hakuraga udufaranga two kurya, none aguteza umutego nk'uwo nguwo. Benshi bajya bayigwamo, akavuga uti turyamane, ukareba ukavuga uti ni nanga ko turyamana, aranyirukana, kandi niho nari ncungiye, niho ubuzima bwanjye bwari buri. Uyu mugabo Yosefu ari mu gihugu kitari iki, bamujyanye bamuguze, ntabwo ari iwabo ari. Hano kwa Potifari niho akesha ubuzima n'imibereho, nahava nta handi hantu azi baziranye ari buze guhungira. None nyirabuja aramwifuje ngo baryamane, afite ubushobozi bwo kumukiza akaba umuherwe, aravuga rikijyana, amugoteye mu cyumba. Hano rero Yosefu yakoze iki? Ari nacyo dusaba umuntu wese udukurikiye nawe yakabaye akora. Cyambere Yosefu yatekereje ko nubwo ari ahantu hatagaragara, ariko Imana imureba. Nubwo nda ahantu nta muntu utubona, Imana irandeba. Icya kabiri, Yosefu yiringiye Imana ko niyo yarengana, Imana yazamurenganura. Afata icyemezo cyo kuvuga ngo
sinshobora guhemukira Imana ngo mbibukire na databuja. Mwarimu, gufata icyemezo kuba inyangamugayo ni ugufata icyemezo ukiyemeza no kuba wapfa ariko ugapfura inyangamugayo. Ariko abadukurikiranye twababwira ngo ni muhumure, iyo wafashe icyemezo cyo kuba inyangamugayo nibyo by'urupfu ntibikunze kubaho. Imana ifite ubushobozi bwo kwitambika, ariko nyuma yuko yabanje kukureka. Muri episode ya 2 niho twari turi kugaragaza uburyo Imana yicecekera. Hari n'igihe ikureka, uburyo ushobora no kukureka nabo bana bakaburara umunsi umwe. Ise yapfuye kandi barakwigishije barakubwira ngo Imana ngo ni se w'imfubyi ikaba umugabo w'abapfakazi. None wa mugabo w'abapfakazi bakubwiye ntunamubonye umunsi wa mbere n'uwa kabiri wenda biranze, ariko kwa guceceka kw'Imana twabonye ngo ibikuretse akanya gato, ariko tubona ko nubwo yabigiye akanya gato igihe kiragera ikongera ikagaruka. Kuba inyangamugayo ni ugufata icyemezo ukemera no gupfa wakizira ariko ugapfa ukiri inyangamugayo. Ngaha hariho umuntu wese uvuga ati utabusya bwita ubumera. Ati utabusya bwita ubumera. Aturi uri kuvuga ibi ntabwo azi icyo ari kuvuga. Hari n'uri kuvuga utagaho kari kundi karahandurika. Nuko atari wowe. Ati karahandurika. Ati utabusya abwita ubumera. Wenda reka sinaho nsa n'umutekerereza uko ari gutekereza. Aravuga ati abana baricaye bararerembuye. Ubahaye amazi nayarashize, noneho hari ukuntu naya mazi nayo ushobora no kuyabura mu gipangu cyawe wasize kayafunga. Kigabo kinyuzaho kitemberera, kiguhaye 20,000 cyangwa 5, kirakubwiye ati ndashaka ko tugira dutya. Abana bari kurerembura, niwe batezeho amakiriro, nawe nta handi. Ati ataho ngaho jewe naho nabapfuye nyinkozi cya, ariko sinabagijije babana. Niko yaba arimo yibaza. Ariko turagira ngo tumubwire ikintu bita gufata icyemezo cy'ubunyangamugayo. Sinanahamya ko byicisha inzara, kuko ubunyangamugayo bwawe iyo wabubanye ukabukurana abantu babukuziho, bahora Imana ihora ibakoresha ikagushyigikira. Ni ukuvuga ngo Yobu avuga ati jye sinzikuraho kuba inyangamugayo. Yari ari muri situasiyo zirenze izo nawe uri kwitwaza, kuko umugore yari yagiye, abana bagiye, inshuti zagiye, kandi hakaba n'abandi bamubwira ati rero wowe reka tukubwire, ihakana Imana. Akantu yari agomba gukora kamwe gusa, akihakana Imana. Avuga ati wowe sinyura amasezerano wagiranye n'Imana, turakugirira neza tugufashe icyo gishoboka, cyangwa se wipfire n'upfa tugushyingure neza ariko were gupfa ubabaye. Arangije arabwira ati rero kuva nava mu nda ya mama kugeza asubiye mu nda y'isi sinzikuraho kuba inyangamugayo. Ngiwe nubwo Imana yampemukira ikitwa uretse ko itajya nahemuka, ati je nubwo yampemukira ndashaka kugusobanurira ko ntashobora kuyihemukira. Ni hahandi umuntu abifura akavuga ati jewe kanaka yarampemukiye pe, ariko ngewe kuko mfite ubumuntu bwanjye sinzabutatira ngo munyanyagize ishingiye ko we yampemukiye, ahubwo umutima uzagira icyo umushinza, ariko jewe umutima wanjye ntabwo uzigera ugira icyo ushinza nkiriho. Hari umuntu umwe navuga bita Zakariya muri Bibiliya, yari umugabo watinze kubona urubyaro. Elizabeth umudamu, na Elizabeth umudamu batinda kubona umwana, bamara imyaka kandi barabatumishe mu rusengero, bakoreraga Imana mu buryo bukomeye. Noneho reka dutekereze ko buryo umuntu atafite urubyaro ntabura abantu banamusura, bamubwira ati rero uramutse ati hari umuntu ufite agati keza, ati yakaguha mukagotomera we n'umugabo, cyangwa se hari utuntu waza gushyira imbere y'umuryango umugabo akaza kuturenga ejo mukazabyara. Birashoboka ko no bamugendereye,
ariko biriya yaravuze ngo uyu mugabo yari umugabo Zakariya n'umugore we bombi bari inyangamugayo muri karitsiye. Bari inyangamugayo. Bari abantu bari barafashe ibyemezo mu buzima bwabo. Kuba inyangamugayo ni ikintu gikomeye ariko kandi gishoboka. Kirashoboka. Gishoboka. Utekereza ko gishoboka gute? Mbanze mvuge gato, ngaruke gato kuri Zakariya. Twatangiye tubivuga, hari abantu bakunze gutekereza ko ibyago bigwirira abapagani. Karitsiye Zakariya na Elizabeth bari barimo, abadamu benshi barabyaraga, ntabwo bari ingumba. N'izitari inyangamugayo zarabyaraga, n'abatazi Imana barabyaraga, n'abatayubaha barabyaraga. N'uyu munsi niko biri. N'uyu munsi niko biri. Ariko uyu Zakariya na Elizabeth Bibiliya batangiye bamwe ngo bari inyangamugayo, ariko igitangaje mu bunyangamugayo bwabo babuze umwana. Aha tuhakura isomo rikomeye ry'uko ingorane, ibyago, amakuba ntabwo bifitanye isano no gukiranirwa k'umuntu igihe cyose. Ushobora kuba ukiranuka ukibasirwa n'ibyago kuruta n'abadakiranuka. Hari n'ibyo twakita amahirwe abantu babona ku bantu batubaha Imana, nubwo nge ntabyita amahirwe cyangwa se umugisha, mbibona nyine nk'ibintu biri aho ariko bidafite urufatiro. Burya ibintu byose bitubakiye ku rufatiro rwitwa Kristo ntabwo biba bikomeye. Umuntu yatunga ibintu bingana bite ariko yari nta rufatiro rwitwa Kristo, ntabwo biba bikomeye. Wagira bike bigaragarira amaso y'abantu ariko byubakiye ku rufatiro rwitwa Kristo. Mwari muragira uti nubwo bikomeye ariko birashoboka. Birashoboka cyane. Gushoboka kwabyo nk'uko twagiye tubivuga kandi dukomeza no kubivuga, ubundi kuba inyangamugayo ni ukurenga urwego rw'ubwoba. Ubwoba ni kimwe mu bintu bishobora gutuma ubunyangamugayo butakaza, ukabuta. Ndwaye igihe kinini, n'ubu hari abantu badukurikiye barwaye, bamaze igihe kinini mu burwayi. Uyu munsi tuvugana abavuzi babaye benshi, abakizungu n'abakinyarwanda babaye, cyane cyane abakinyarwanda babaye benshi. Bavuga bati tutanga umuti tugira dute, umubiri uri kukubabaza, kandi wiringiye Imana ko ibasha gukiza abarwayi, ariko ukabona ntiri kugukiza. Ibintu kuba inyangamugayo ni ukurenga urwego rw'ubwoba. Imana ikiza indwara none ntiri kugukiza, kandi bari kukurangira umuntu waguha umuti bwa burwayi bugakira. Aha urasabwa kurenga urwego rw'ubwoba, ukumva ko utazapfa. Impamvu mvuze ubwoba ni imwe mu ntwaro Satani akoresha atuma ubunyangamugayo bwacu tubutakaza. Niba nshonje cyangwa nkennye, nkaba ngiye kuri butike, ntanze amafaranga 1000 umuntu yarampaye, cyangwa se nari nshuguritse, nari mvuye gupagasa, umuntu aribeshya ngaruriye 1000 agize ngo ni 5 muhaye, nguzi ikintu cya 500, aho kungarura 500 ngaruriye 4500. Hari n'uhita uvuga uti Imana iratabara, Imana irantabaye. Ahangaha ni ukuba inyangamugayo mu kigeragezo. Ndakennye, maze iminsi mfite ubushomeri, nta kazi mfite, hari ahantu nkuye 1000 ngiye guhaha, bagize ngo ni 5 mbahaye, none bangaruriye 4500. Bati Imana iratabara, tubuni Imana intabaye we. Reka tubabwira abantu bakurikira Irembo Ryera TV na Zaburi Nshya, ntabwo Imana ibigutabaye, ahubwo abari igipimo, abari umunzani ubusabwa guhagararaho kugira ngo ubone ibiro. Kuba inyangamugayo birashoboka, ariko umuntu akarenga urwego rw'ubwoba. Ubwoba Satani aguteza, kumva ko ntacyo uri bube, kumva ko utari bupfe, ukumva ko nuba inyangamugayo ubuzima bwo buri bukomeze nyuma yawo. Uvuze ikintu unyibutsa ibintu. Nigeze njya muri banki, umuntu anumyeyo amafaranga, noneho anumeye amafaranga, ndagenda, nari mpagaze imbere y'umuntu, umumama araza aranyitegereza, arandeba,
arambwira ati asanga nawe aje kurotira sheke ariko atazanye iranga nako aje kurotira ariko nta ranga muntu yazanye noneho arambwira ati se ufite iranga muntu iyi sheke reka nyikwandikeho uyindotirire ini nta kibazo urimo urabyumva uyarotire nkaho ari ayawe noneho uyame noneho yandikaho 1,800,000 tugomeza dutonda umurongo yamaze kuyandikaho urumva yagezaho anicarana hariya ngiye nkomeza kujya nyine kuwo murongo avuga ati ndamurebera hafi nta kandi twari tuziranye nta namba noneho ndangije agira gutya aba sinzi impamvu zatumye asohoka ahita asimbuka n'imodoka kuko yabonaga ko umurongo ari muremure kandi n'ubundi naza ahasanga aragenda yikoza ahantu ageze ibyo mu nzira ntabwo wabimenya yahuye wenda na mbutiyaje nyinshi ngiyewe njya kuri gishe ndotirayo nari ngiye kureba maze kurotirayo nari ngiye kureba ndongera ndotira nayo ngayo y'uwo mudamu yose minyashyira muri envelope umudamu ashyira nk'iminota nka 25 ataraga mutegereje utamubonaho nta nakuzi habe natwa nta kintu na kimwe nta hantu twari tuzi mu yandi magambo biranashoboka ko wanayajyana ntanamenye naho azagushakira ntabyo ari kumenya niyo yari kumenya aho nyashakira yari yampaye sheke nari kumubwira yanyishyuye nawe yaranyishyuye urumva umutima mwo kambwira ati Imana yagiye kubwira ko izagusubiza bigutunguye tizagutungura ati ngiye ndabirema nona hari nabibwira ati mbiremye nona ati biremye nona undi mutima kambwira ati kirano kugeze kugupfa nibura uzabona ibintu uzigisha umwaka undi mutima kambwira ati wowe uri umuntu wo gukina na miliyoni ati uwo si umutwe waba ufite nisho waba wikoreye urakina na 1,800,000 Imana iguteretse mu biganza ubuzibazo ufite urabiyobewe ko nayanga yuvuye kurotira ataraya wari ugiye kuyaha umutima ukambwira atari ko ziko koko naba nanjye nikoreye isho atari umutwe ana uri mutima ukaza ukambwira ati rero kiranuka ubinyangamugayo noneho weho uzabona ibyo uzigisha abandi undo kabwira atari kubya ibyo ne babyigisha bwiterarira abantu bazaguseka atubura 1,800,000 warangiza ukavuga uti ndayisubije nza kugira gutya ndicara numva ndwanyije shitani pe ndavuga intereka inyangamugayo iki nanjye nzakibwira Imana ndicara umudamu ndamutegereza noneho umudamu araza ntiyanahita mbona urumva n'amatelefone yabagaho na nimero ntiyari yabyitayeho ntiyarazi ko wenda ari bugire impamvu zituma agenda mba nicayemo hariya ahantu mu kaguni gutya na envelope iriho amafaranga umudamu araza anyuzamo umurongo amaso mu murongo wari uraho abona wapi umusatsi we yuka ku mutwe ngiye mwitegereje ndamubona mureka gatoya ngo ndebe arareba ntiyambona atangira kujya kuri gishe ndangije ndamuhamagara intego no nkubwire nza ndamukomanga ambonye amera nk'umuntu uruhutse ibirometero byinshi araza ndamubwira rero narangije kurotira kare ndangije kurotira ndagutegereza dore ya mafaranga yawe ntiyongeye kwirirwa nayabara ngo yasubiremo kuko yaravuze ati n'ubundi wari kuyatwara ari kuyatwara gutyo arambwira ati dusohokane turasohoka ati cara mu modoka nicara mu modoka arambwira ngo
uri muntu ki usengera he? abwira igenda umupanikote, nari ntaranabana n'umuvuga butumwa, nigenda umupanikote sengera hano i Nyarugenge gutyo na gutyo. Umudamu yaje gukizwa. Ubwo narishatse kukubwira iki? Kuba inyangamugayo birashoboka, ni ugufata icyemezo, ni ikintu gishoboka, ni ikintu gishoboka umuntu yakora, kuko hari abantu nk'ubu ngubu bavuga ati jye sinzakora ibi niba sinzabikora, kandi akarinda asaza adakoze ibyo byaha, atabikoze kubera icyemezo yafashe. Ariko mu by'ukuri utubwiye ubona ari irihe banga rya Yobu mu gutuma aba inyangamugayo kandi we yararibwaga? Uyu mugabo twatangiye tuvuga ko ni umwe mu bantu bari inzirakarengane cyane mu bintu byabakorewe. Buriya hari abantu bakora ibintu ariko bakavuga ko bitabaraga, ntabwo njye nari kurengana ndeba, sinari burengane ndeba, agakora ikosa agatakaza ubunyangamugayo ariko akidefanda agaragaza ko nawe yirwanagaho, uvuga uti se njye nari kwemera bandenganye, umuntu ankubisa nziza ubusa ngo nindangiza mwihorere simwishyure, ukaba ari ukubura ubwenge. Iyo ushaka kuba inyangamugayo urenga urwego rw'iri jambo ryo kuvuga ngo ntabura ubwenge. Nka buriya iyo ugendera mu mwuka wo kuvuga ngo ntabura ubwenge, ari amafaranga barayajyanye, iyi ntabura ubwenge nitutayikoresha neza izakora ku bantu, izabakoraho. Nigeze mva kwigisha ari mu gatondo, naye nigishije nijoro muri groupe, nigisha ijambo rivuga ngo ku munsi mubi nta muntu wisobanura ahubwo ari icecekera. Ngeze mu rugo mu rukerera mu masaha 11 naniwe ndaryama, umuvandimwe aza nka saa moya arankomangira arambwira ati Arufere ntiza telefone mpamagara umuntu. Nari ngifite igitelefone cyiza cyane rwose, icyo gihe cyari kigezweho mu rwego rwacyo kabisa, ndayimuhereza. Cyari igitelefone cyiza cy'igitaci, niho zari zikiza amataci, twakore ari utuntu baduhaga tumeze nk'udukaramu twakora. Ndayimuhaye n'umunaniro nifite ndongera ndiryamira. Aho nkangukiye ntegereza ko umuntu telefone yayigaruye, ndaheba. Ndategereza ndaheba. Ndavuga ntumuvandimwe ze byagenze bite? Simuhamagaye. Arambwira ati nari nifitiye ikibazo nayigurishije. Tinabonye ntani nakura amafaranga. Navuga ni wangurishije ngo nari nifitiye ikibazo ngo none nayigurishije ngo ndaje nkuzaniye simukadi zawe. Ndavuga nise ko nijoro nigishije abantu ngo mu kigeragezo ku munsi umwe nta muntu wisobanura ari icecekera, ubu mukubite ubuze turwane ngire nde koko. Ndatuza ndamwihorera. Ibanga mu kigeragezo ryo kurinda ubunyangamugayo bisaba n'ubwitonzi bukomeye no gutekereza, nuvuga ngo nukurinda kuko Yobu yari inzirakarengane, no gutekereza ko umutima we nta kintu murega nta n'icyo umushinja, kuko iyo wasomye ubuzi ko ari Imana irenganura abarengana iteka ryose uvuga uti nubwo ndi kurengana ariko Imana izandenganura. Yobu yari afite icyizere cy'uko mu mabanga yari afite yari yicaranye, yumvaga ko Imana izamurenganura akarengane yarenganye. No mu gice cya 10 yarabivuze ku murongo w'10, igice cya 23 ku murongo w'10 yaravuze ngo nubwo ndi kurengana gutya ikanyihisha nkanayishaka nkayibura, inzira ndi kunyuramo irazizi, nimara kumbabaza nimara kungerageza ibi bintu nzabisohoka bameze nk'izahabu nziza. Yari yicaranye ibanga ry'uko Imana irenganura abarengana mu bunyangamugayo bwe, nubwo yakubitika ariko igihe kizagera Imana igahindura ubuzima bwe inagendeye ko yabaye inyangamugayo. Iyo ubaye inyangamugayo icyiza cyabyo, iyo Imana iserutse ije ntizije kugushinja, izije kukurenganura no kukumara umubabaro watewe nuko wabaye inyangamugayo. Yosefu bamufunze kubera ubunyangamugayo, yagiye muri gereza nta n'umuvuganira, ariko igihe kigeze Imana yita ku bunyangamugayo yagize, imuzanira uburengezi, imuzanira ubutsinzi. Abadukurikiye kuri Zaburisha ndetse n'Irembo ryera TV, iyo ubaye inyangamugayo mu kigeragezo
uba ufite amahirwe 100% ko Imana ari yizizira hatazaza umuntu. Niyo hazaza umuntu yaza ari Imana imutumye. Uba ufite amahirwe ko Imana ari yizihagurukira, kandi yihagurutse iziguferesita ivuga uti wabaye inyangamugayo mwana wanjye. Ibanga ryo kuba inyangamugayo ni ukuzirikana ko Imana igihe izazira izakurenganura, ukabyizera gutyo ko atari uko bizaguma, ahubwo uko byagenda kose hamwe n'ubunyangamugayo bwawe. Hari benshi bizigisha buriya suriya mudamu ntihese akizwa, wasubije miliyoni 800, ntihese akizwa se. Ubunyangamugayo bwacu bwerera n'imbuto n'abatizeraga bakavuga ati natwe tuzagendera kuri uriya. Icyo nakubwira cyo, hariho umuntu wabaye inyangamugayo ariko nareba n'icyo ashingiye hari inyangamugayo, nacyo nkabanza nkanakibura, nkahita mvuga koko ubunyangamugayo n'ubumuntu nibwo bumuntu bw'umuntu. Urabona umukazana wa Rusi nako Rusi wa Nawomi, ubwo ni Rusi. Ni Rusi umukazana wa Nawomi. Uribuka ko Bowazi yamubwiye ngo ineza werekanye none iraruta cyane werekanye kera. Urabona uyu mukobwa yari amaze gupfakara, apfushije umugabo we. Mu by'ukuri nta kindi kintu waba ugipfana n'umuryango, kandi uyu bari batarabyarana. Kandi ibi bihe byari bikaze, wagiraga ijambo mu muryango ari uko hafite umwana. Uvuga ati fite gisunika. Uri murabyumva rwose. Noneho uyu mudamu mbwira umva, abakazana hari ababereye abakazana hano baduka TV ni inshuti zacu barabizi. Mu by'ukuri uyu mukobwa Rusi nta mugabo wundi yizeraga kuzabona ntaki. Uri murumva? Ariko aravuga ati jewe uyu muntu icyo dupfana ntabwo ari umugabo gusa, nashatse nshobora no kumubera n'ifura nkamufasha. Uyu mukobwa Rusi yabaye inyangamugayo bikomeye. Noneho kugeza ubwo umudamu nawe nako nyirabukwe n'abamurebye amugirira impuhwe, aramubwira ati mwana wanjye ndashaje sinzabyara n'undi mwana, niyo nanamubyara biragaragara ko atazakubera umugabo. None isigarira iwanyu, ngiye ngo meze ngende pfugo nagapfuye, ubuzima nabwemeye n'ubwanjye, ndeka mbugemo nta kundi nabigenza. Umukobwa ati winyingingira kugusiga, aho uzagwa niho nzagwa, ndetse bahamambe Imana yawe izaba Imana yanjye. Ibi ni bya bindi bajya bandika kuri invitation, ariko baba babeshya. Ni ukwiyandikira gusa kuko bararabwira ngo aho uzagwa niho nzagwa. Bwacya mu gitondo akaruka kuzibya nakano kuzibya buje rwose, babaka baratandukanye bakajya ku murenge atoya ati nasanze aho wagwa atariho nzagwa. Hariya nari nibeshye. Baje banazirikana narya amagambo yo kuri invitation, ziriya ndahiro n'ibiki byose nariya magambo baje bavuga yo bumva bazashobora rwose bere gukabya. Urumva uyu mudamu nkuko twatangiye tubisobanura, kuba inyangamugayo bigendana no gufata icyemezo gihamye. Uyu mudamu yafashe icyemezo, ni umuntu uri decisive cyane. Yari ari kumwe na mugenzi we, barabakazana babiri Orupa. We gufata icyemezo byaramunaniye, aravuga uti sinshoboye. Orupa aravuze ati ntacyo nabarwana nacyo. Kuba inyangamugayo biri kugendana no gufata icyemezo. Ukavuga uti mfashe icyemezo, naba nshonje sinziba, sinzateka, naba mpfakaye sinzakora amanyanga, naba mbuza akazi sinzateka imitwe. Reba ariko uzubwa ibintu. Akandi kantu nibutse kambayeho, nakoreye umuntu amezi 9, yampembaga amafaranga 1200 ku kwezi. Cyari cyabiri ku kwezi yampembaga. Notsaga amandazi, ubwo n'abadukurikiye batari bazi ubwo buhamya babumenye. Ngateka icyayi, nkavoma amazi, nkasa inkwi, nkacuruza no muri butike.
kuko yari umuturanyi akaba n'umuvandimwe wa bugufi, mugirira icyizere ndavuga ntuti dufaranga ni duke, ngiye ntumwishyuza buri kwezi ntacyo twazamarira, reka mbere nk'utumubikije azatumperera rimwe tumaze kugwira tungirire umumaro. Amezi 9 ashize, ibihumbi 10 n'amafaranga 800 agezemo, ndamubwira ntiyishyura twadufaranga. Yarambwiye ngo urabizi, wanyoye icyayi, wararyamye, warariye, habe n'igiceri cya 5 yampaye. Aha turi ku ijambo rivuga ngo kuba inyangamugayo hehe iki si ikigeragezo gikomeye. Amezi 9 ukora warananiwe. Ndamureba ndavuga nti shakisha irembo nanyuramo ngo mwumvishe mwitura ihwanye n'ibyo nkoreye. Murumi izuru se sanga ndakijijwe. Mumena gahanga se nawe wenda baniyo icyo gishaka ubwo busembwa sanga ndakijijwe. Mutwikireho inzu se byose bihombe nsanga ndakijijwe. Nyoboka iyo mu butabera njya kumurega mu kagari. Icyo gihe habagaho utugari iki cyose amaserire n'amasegiteri, njya kumurega mbatekereza uko byagenze. Ijambo barambwiye baturinjije yuko rero umuntu amezi 9 utamugavura, umucururiza muri butike atagukontorora, ubu iyo umugavura ntubarakuye hayawe. Ndababwira nti ntacyo, nasomye ijambo rimbwira ngo iyo nzira izitwiye kwera, abanduye imitima ntibazayicamo, ariko abagenzi nibo baba arabaswa ntabwo bazayiyoba. Ndavuga nti nubwo mu nyisi njije iyi nzira sinzayiyoba. Kuba inyangamugayo ni ugufata icyemezo utitaye ku buzima urimo. Hari abantu benshi badukurikiye babonye akazi vuba, nta muntu uri kubagenzura, umutima umwe uri kubabwira uti jya ufata igihumbi gishyire ku ruhande, jya ufata igihumbi gishyire ku ruhande, baguhemba 30 ku kwezi, uzaba ufite izindi 30, azaba abaye 60,000, ubuzima buzahita buhinduka vuba. Turajya tukubwire ngo binyangamugayo nubwo ufite amafaranga make cyangwa wari umaze igihe udafite akazi, ariko uri gusabwa kuba inyangamugayo. Kuba inyangamugayo rero ni ugufata icyemezo ugashinyiriza. Reka nkubwire, amateka yaturanze uyu munsi, nubwo turi kuri uru rwego, turi abasirimu tumeze dutya, ariko aho twanyuze hari ahantu hakomeye, hari hakomeye ku rwego rukomeye. Nagiye gukora ahantu ubuyede, ngiye gukora ahantu ubuyede, bahiba ibikoresho, kandi nkora ubuyede ndi umurokore. Noneho bahibye ibikoresho, abandi bantu twari twakoranye ubuyede barabishinze ati murokore niwe wabitwaye. Wumva ubunyangamugayo ukuntu ibintu bimera, baranshinze. Noneho mbona muri karitsiye ningomeza nimpakana bari bugire gute, biri bugomeze bigasakuza bikazagera no ku rusengero. Ndavuga ngo wabyemera nkemera kubiriha naho ntabitwaye. Ndangije ndavuga ngo ntabitwaye nibyo, ariko nari umutima wanjye pe ntabyo nari natwaye. Noneho y'Imana itabara na nyuma ya zerubwo mu gihe abantu bose banshungereye aho, abandi baturutse ibyo bari bavuye kurya baba bacakiranya n'umuntu wari utwaye ibyo bikoresho, wari ubijyanye, baba baramufatiye, bamufashe bamugarura bari kumukubita, basanga aho ngaho ndi kwandika ukuntu nzariha ibintu. Baba bagize gute, babamuzanyaho. Noneho impamvu ibyo nari mbikoreye iki, nari mbikoreze nanga ko basakuza ngo bumve ko barokore biba. Vuga ni wenda bimenye bake bari baraho, ariko imizina ry'Imana ridatukwa, ariko ndengana. Baba umuntu baramugarura, bamugejeje aho, baramubaza ati ibikoresho wabihawe nande, ninde wagufashije kubyiba, ubijyanye ute? Baramubatunga urutoki, tese uriya muntu uramuzi, uri hariya? Ataya, te n'ubwa mbere mubonye. Birangira bya bintu bibonetse. Ubwo nishatse kukubwira iki, numvaga urukundo nkunda Imana nari bugisebye
nkumva naho wangerekaho ibintu nabyemera, kuko tugitangira gukizwa wicaga n'isazi uyishe kwa kundi yarigize gutyo ugahita wihana ukavuga ati ninjya mu rukiko rw'Imana, Imana izagaragariza dosiye ko nishe isazi. ariko ukiri kuri ako kantu ese koko ubu wenda n'ishishi turazikandagira uretse n'isazi n'utundi tunahutaza kenshi n'utundi tuntu dutandukanye, ubwo bwoba twagiraga umuntu bwanatumaga twigenzesera, uyu munsi ubona bwaragiye he mu bantu ku buryo kwa kwigenzesera? Hari igihe twanasengaga umuntu yanamira amacandwa akavuga uti ati nkozi bara rwose ati mize n'amacandwa. Kiriya gihe byari ubumenyi buke twari dufite, twari tutaratera imbere mu mwuka, cyangwa se uyu munsi tugenda tudohoka nyine tukumva ko ibintu by'agakiza ari ibisanzwe. Umbajije ikibazo gikomeye, ariko natekereza ko uyu munsi abantu bafashe umwuka wera bakawuvanga n'igihe. Kuwuvanga n'igihe ni iki? Ni ugufata umwuka wera ukawuvanga n'amashuri wize, ukawuvangamo n'igihe tugezemo, kuko hari ahantu isi duteretse byanze bikunze, irazi nayo igakamura bya bintu by'umwuka kugeza ubwo ufata ibintu watinyaga ukabibona nk'ibisanzwe. None kigeretse kuri icyo nuko nanone ukuri imbere wakubanjirije muri wa mwuka amaze kugera ahantu kuri rwa rwego rw'intege nke, noneho ibyo wowe watinyaga ukabona arabitinyutse nawe akagenda agutinyura. Nk'ubu ndaguha urugero, niba uyu munsi uyobowe n'umupasiteri wakoze divorce, wowe kudevorusa kwawe urumva wabitinya? Kandi adivoroshe kabiri ubigira kandi ari ukitegereraho. Ni ukuvuga ngo abantu biraterwa n'igihe n'abo tureberaho. Ni ukuvuga ngo rero uyu munsi niba umuntu wakoze ko ni umudivorce uri kurabyumva, yewe habe na gitifu gushingiye. Ntekereza ko wenda twazabigarukaho bigahinduka deba tukareba impamvu abantu uyu munsi wa none batakirinda nk'uko birindaga, basigaye bazirura n'ibyo baziraga, bakamenyera ibyo batamenyeraga. Wenda tuzabigarukaho, ariko ntekereza ko wenda turi no kugana ku musozo w'iyi episode ya 3 twarimo turebera hamwe twibaza duti ese ko kuba inyangamugayo birashoboka? Twabonye ko bishoboka. Utitaye mu gihe urimo, kuba inyangamugayo birashoboka. Kuba inyangamugayo ntibisaba kuba uri mu bihe byiza. Kuba inyangamugayo ntibigusaba kuba ufite ibya mirenge. Kuba inyangamugayo ntibigusaba kuba uri umuntu w'umukire. Kuba inyangamugayo uko uri kose, waba umukene, waba umukire, waba urwaye, waba ugeze habi, waba uri indembe, waba wenda gupfa. Kuba inyangamugayo tubonye ko bishoboka, bigendana no gufata icyemezo ukagikomeraho, bikagendana no kwizera Imana kwishobora byose, ubuzima bwawe izabuhindura. Akandi kuba inyangamugayo bikanagendana no kurinda ubuhamya bw'uwuriwe, ukavuga uti uwo ndiwe sinshaka ko izina ryanjye ryangirika, aho kugira ryangirike wenda mfe ariko isige amateka meza, izina ryanjye risigare nta cyasha kibayeho. Kuba inyangamugayo rero twabonye ko bishoboka. Imana ibaha umugisha. Wadushyira imbere y'Imana, Imana ibaheze. Reka dusenga Imana kandi tuzakomeza. Imana ibaha umugisha badukurikiye bose. Mana yacu, ijambo ryawe ni rizima kandi ni iryera, iyo turyumvishije hari aho ridukura, hari n'ahandi ritugeza. Reka dushimire abantu bose twari turi kumwe muri iki kiganiro, tubasabira n'umugisha uturuka kuri wowe, ubaho umugisha utagabanyije, kandi abari mu bigeragezo bose batigeze bagiramo uruhari ubambika imbaraga, kuko ikigeragezo kigira iherezo ryacyo kikarangira kandi ubuzima bw'umuntu bugakomeza. Icyo twifurije buri muntu wese kandi natwe tubyifuriza ni ugukomeza kuba inyangamugayo muri byose, tutitaye ku gihe icyo ari cyo cyose turimo, kuko izi ngero zose twabonye zimeze nk'abazadushinja bavuga bati natwe ibyo twabinyuzemo. Hari igihe umuntu abavuga uti nuko ari ngewe, nuko ari kuri, ariko tubonye ingero nyinshi zitugaragariza ko kaya iyo yose twaba twijemo twaba inyangamugayo kandi bigashoboka. Byose tubishobozwa nawe uduha imbaraga, komeza dushoboze mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Imana ibahe umugisha.